إن الحمد لله الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا حملا بل أرسل إلينا رسولا وهو نبي محمد صلى الله عليه وسلم من أعطاه دخل الجنة ومن عصاه فقد أبى أي دخل النار أصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه الذين وصفهم الله جل في علا وكل وعد الله الحسنى أوصيكم يا أحباب التقوى الله والاستغفار لأن الجنة حق ونار حق اللهم أحسن خاتمنا ونحن ساجدين بين يديك ushimwa no gusingizwa byuzuye bizira amakimwa byihariye umwe gusa ni allahu subhanahu wa ta’ala ra harakana we waturemye kuba turiho niwe tubikesha warazakana ra za kana ni nawo udutunze niwo utubeshaho wa ra turukuna hamara nyuma yo kuturema no kuduha ibidutunga ntabwo yatwihoreye gusanga ngo bal arsala ilayna rasula ahubwo yatwoherereje umukunzi wacu umusozo w'intumwa n'abahanuzi ari we nabi sallallahu alayhi wa sallam man atahu dakhala aljanna huza munvira yahawe inkuru nziza y'ijuru wa man asahu faqad aba naho uzahitamo gusuzugura no kwigomeka uwo ngwijuru azabaryanze bisobanuye ko ari uwo dusaba abasobanuro ngo awuturinde ndamusabira amahoro n'umugisha we nabiwe n'abasangirangendo be babandi taala yatatse muri korani hagati avuga ati wakura wa adarahire hosina ariko bose bose ari bamuhagirine ari na ba Allah yamaze kubategurira ibyiza abasukamu n'abagira inama bava n'imwe nuko tugomba gutinya Allah suruhana wa tara tukanamugandukira bya nyabyo wari isite ndetse tukanamwicuzaho ukicuza kwa nyako guhamye tugifite aya mahirwe yo kuba imiryango ya tawuba igifunguye rana rjanata hakuni kuko ijuru twabwiwe ni ukuri rwana ndetse na jahanama irahari irarindiriye uruhu maas na fatimana wa na hano sajidina bayin na yaleyke mwana turakwinginga ngo uzaduhe kuzagira iherezo ryiza uzaduhe kuzatabaruka tukubamiye turi mu bubamo turavuga nka wesilamu nyuma yo kubagira inama nihereyeho reka ntungere mvuge ngo alasubhani wa tanin ntabwo uyigeze ahwema kudukemura no kudukangura no kutwerekera icyazatuma dutandukana n'uburakari bwe n'umujinya we n'ibihano bye ku munsi yateguye ahubwo agenda tugira inama z'ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo tutazahura n'ako kaga ku munsi w'imiruka ni ko anafusa ni mwirokore wa ahariko mworokore n'abantu banyu narana umuriro wa ahanama mwirokore n'abantu banyu mu mubarukore uwo muriro wakuduha nasura higara kuko inkwi zawo ni abantu n'amabuye kuko inkwi za hana ni abantu n'amabuye niyo mpamvu mugomba kwirokora mukarokora n'abantu bane ariko twe bayisubasa ko pozite twarabihinduranyije ahubwo twebwe turishora mu muriro tugahamagara n'abantu bacu n'abandi bose ngo bazi badusangemo dufatane urunana tuwinjiremo buno wese uramutse njyewe nabasobanura batara imina ajisayama na arana rilatakuba kuko imibiri yacu ntabwo yashobora kwihanganira umuriro wa jana muri wasiya mu nama Wa batara yatugiriye muri kutuba yacu y'uyu munsi turareba inama eshatu abasobanura batara yazanye muri aya imwe akaba ari aya iri muri sura tu ara anikabutiti araraya duhaye inama eshatu z'ibintu bikomeye kandi iyo ufashe umwanya uhagije wo kubitekerezaho no kubyumva afararaya atadabaruna ru kur'an ukabitekerezaho neza ubona ko ari umuti ubona ko ari igisubizo ubona ko ari umwanzuro twakagombye gufata hanyuma rura akazaduha ineza ariya hano ku isi ari niya ahera kuko niwe wivugiye ati hajeza ura esani nta nyitura ntuyi neza usibye neza nanone niyo abasobanuro batara kubwiye kugira neza ukaba mu bumva bakumvira nta kindi ara akwitura usibye nanone akaguha ibyiza yaba ari ibya duneye cyangwa ari ibya ahera bava nk'isilamu abasobanuro batara tubwire ati nituma uhiye i reka mirare kitabu ngaho soma ibyo ishurirwa mu gitabo aya ni amagambo allasobhana wata ayabwiraga na bi muhammadinusoromwaho aliyo salamu nk'uwahishuriye iki gitabo ariko nawe urayabwirwa nange ndayabwirwa n'abazaza nyuma yacu bazayabwirwa ari ati ntituma uhiye i reka mirare kitabu soma ni musome ibyo mu hishurirwa gitabo cya quran iyi ni wasuya yambere allah subhanahu wataala aratugira inama yo gusoma qur'ani kamaqarata mina quran ya muvandimwe wasomye aya zinga uyu munsi wasomye aya iki ikicyumweru umaze gusoma aya zingaho muri uyu mwaka dutangiye allah arakubwira soma tilawa Fata qurani usome mauhiya ilaka minakitab ibhishuriwe nai muhama s wa, nabi wa Aria ya ari mr qurani nagatifu fata umwanya hagije wokuyasomaosoma urani kibazo nange ndimo kwibaza dusoma qurani kangahe inama mbere kira gusoma gusoma korani mu Islam wakagombye kubishakira umwanya wanze ukunze ibi nkunda kubivuga wenda mukagira ngo na agahato cyangwa mukagira ngo ni ariko ndakubwiza ukuri ko niba udafata umwanya wo gusoma korani hari igihe uzabyifuza utari mu bibane hari igihe uzavuguta ubu noneho ndumva nagisoma buri wese ndahuze buri wese iyi si natwirukankana buri wese we aba arimo ashakisha ibyo bintu ushakisha bikuvana bikuvana kuri ara bikakuvana ku iherezo ryawe n'ibiki ibintu ushakisha bituma udasoma igitabo cya nyagasani bituma utabonera ara umwanya ibyo bintu ni ibiki uzabigeraho uteze ara yaramaze guca urubanza yara aciye itege wamanuye ara duhani rikiri uzatera uru rwacu umugungunu ruheze seko ara wamahuwa iri ra vikiri ra ra rimini arati korani nta kindi bityo busibye ko ari urwibutso ku batuye isi bose ntiwumve urwibutso ujye uhita wumva korani w'ubashaka wamanara ra ra rikiri uzayitere umugongo fa in na azabaho mu buzima bw'inzitane ushobora kuba urimo gushaka amafaranga n'ibyo ariko amafaranga ntagakemura byose ntagaye ayo mafaranga urimo gushaka azaguha ubuzima bwose wifuza hari benshi cyane bayafite bataryama hari benshi cyane hari benshi bayafite menshi cyane badasinzira hari benshi bayafite batayabamo hari benshi bayafite adafite icyo amariye hari benshi bayafite batagoheka hari benshi bayafite badatuje ibyo nibyo ngugu rero urimo urashakisha gusa udashakisha ibyo niba icyo ushakisha bikubuza gusoma amagambo y'imana Allah ari arare w'ibigutegeka ni amagambo ya Allah atavangiye atazanavangirwa inana hanazana vikara wa inarahura hafi z'un uko yanditse kuri raheri mafuwe paka yomu na piyamu ni ukwiza bimeze aravikuru baraka amagambo Allah yashyizemo baraka kuva ku ijambo rya mbere kugeza ku ijambo rya nyuma Allah arayaguhahira akubwira ngo soma wowe uti njye nta mwanya mfite ndimo ndashakisha nubwo washakisha bakabiguha banza ufate prinsipe ya mbere yuko arayaciye iteka ubwo yavugaga agati wa rana tanara ninka iri rama ntacyo uzabona kuri iyi si kirenze icyo ngewe nakwandikiye banza ubyuwe icyo cyo ucyumve gutyo ntacyo uzabona kuri iyi si kirenze icyo Allah arayagennye ngo ibi uzabiwe numara kubyumva gutyo uvuga uzuguti noneho kabone n'ubwo wabibona kabone n'ubwo noneho ibyo urimo gushakisha byakugeraho mani isi note everi isilamu hari abantu bafite amafaranga bafite uburwayi budakira bari aho bategereje gupfa hari abantu bafite amafaranga menshi nk'ayo ngayo irimo gushaka bataryama ngo basinzire bamaze kuba paralize bacitse amaguru bacitse amaboko batakibona bahumye batakiba mu ngo zabo bazihunze batagifite ubwigenge wenda ari nayo baziraho aho bari ubu urimo urashakisha ibyo bikaba nta mwanya ajya mbona gusoma kuri andi wa la nta mwanya ajya mbona rwose ngenzi ntukagenda agakirwa nijoro wa mwanya wo gusoma kuri ayo ntabwo njya nkubona wa mana ara vikiri uzayatera umugongo fa in ara hu ma nubwo waba ayo mafaranga ushakisha uyafite aya yagusezeranyije ubuzima bw'ibibazo uyabone agenda uyabone uyivuza uyabone wubaka bigwa uyabone yatanga mu nzira zitari nazo dore ko n'uyashakisha gutya batari buyatange no mu nzira y'i noneho uhore kuri fureshi gusa yo kudatuza ni isezerano arayagennye nta guhubari ubu ntashoro yawumara kwihanate ahana no ku munsi w'imperuka tumuzura ari impumyi atabona n'indi nubatekura anamugongo atabona ku isi ubuzima bw'abayibuhe ku munsi w'imperuka uzunze uri impumyi ubwo mwumva aho bimeze bite aya mwumva ntawe nta kintu iyi ndimo gusoma mwumva nta kintu ivuze kuri ibi ariko urahita ubyumva niba ari ubuzima bw'inzitane ku isi no ku munsi no ku kazaza ukuri impumyi ntabwo uwo mutekano wo muri mwanda ni mwizewe a b limshartani am wad kuntu basira umuntu azamura ijwi mana kubera icyo nzuye ntareba ntabona kandi kwisi narifite amaso yaneaeati nuko bakubwiye aya zacu bakakubwirasoma fata umwanya usome uran fataumwaya auran fata umwanya quran uyimike mu nzu yawe uyimike mumodoka yawe yimike mu kazi kawe ufata umwanya ku ruhande fanasi itahawe bakabikubwira ugasa nkaho wabyibagije ukabyibagiza nkaho udashaka kubyumva wakazarekariye wumatunze nawe ntigukiye umunsi wibagirana ni ibyo dushaka ibyo ni byo duhisemo kubaho mu buzima ntabwo ntabwo ubuzima bubi ari ukutagira amafaranga kuko hari abantu batayafite batuje hari n'abayafite babuze icyo bayabaze mwese muri abahamya bibyo hari abayafite imitima yabo yenda guhagarara kandi bayafite ariko n'impapuro nk'izindi amafaranga ni impapuro hari ibyo adakora hari ibyo adakemura wowe uti ndashakisha ubundi ndese niba ndahubuye ko gusoma ku ruhande ibibuze ushakisha gushakisha aha nsa hatu ntubatsa buri kintu cyose wakagombye kuba ukigendera umwanya ntago bakubwiye ngo ufate umwanya wicaye gusoma ku ruhande umukwirireho uko ugenera umwanya telefone ukagenera umwanya fesibuku ukagenera umwanya insitagaramu ukagenera umwanya izo social media zose na aha niho uyishyiramo nayo yishakiremo umwanya noneho n'umutoya wayo twarawuze aho naho naherereye mvuga ngo eee twebwe arakutubwira ngo nitwirakure turekure n'abantu bacu ntibyo twarabihinduye ahubwo twabona umwanya w'ibindi bitujyana mu muriro tukanabihamagarira abandi ariko kuza wuroko ukabyo الله سبحانه وتعالى تنقاه ثم أوحي مثل ما إليك من الكتاب soma kuru soma ibyahishuriwe na bimahamarindusorara aho ari iwasarama iyo ni wasuye ya mbere ara arimo kuguha kwirokura ubwawe kurokora abantu bawe kurokoka ibihano bya Allah ari ibya hano ku isi ari n'ibya ahera Allah araguha icyanzu cya mbere fata umwanya wo gusoma kuru inama ya kabiri wa akimisora kandi uhozaho isora uhora usare isora yawe yagutegetse uyihe umwanya akamaro k'iswara ka mbere nta kahe ahita akomeza avuga ati inasora atatanka anirufasha iwere mutaka kuko iswara ibuza ibicumuro ibuza ibibi ibuza ibyaha icyo ni cyiciro cya mbere kizakwereka gusari koko ntabwo gusari ari ugushyira agahanga hasi ntabwo gusari ari ukuza na mu gahanga gusari bya nyabyo ubibonera ko iswara yakuvanye ku bibi no ku byaha iyo umara gusara ugahita uyijyamo wambara gusa ubwo ujya umenya ngo ntabwo urasa ujye usubiza amaso inyuma urebe icyaba kikubuza gusari birashoboka ko waba usara utatawaje neza nkuko mutuma yabivuze birashoboka yuko waba usara mu kinyarwanda kuko utegeza wigiswa isora iri mu cyaro w'ubuhisilamu n'amasuroso mari muri coro ari nayo iri mu cyaro ntabwo ari ukubyiga mu kinyarwanda hidena salato ntabwo ari ibyo ibyo ushobora kuba isara ijana nta sora n'imwe yawe yari yagenda waka imisora hoza tunganya hagarika neza ishora yawe ihagarare bw'ubu birashoboka ko ushobora kuba usari cyane ariko isaro zawe zitagenda ese utawaza ute ese usari mu ruhe runini ese usari gute ishora yawe yigenza ute niba ugikora ibyaha niba ukisanga mu mahaso ya hato na hato menya ngo ntabwo ishora yawe yari yajyamo neza reba icyaba kibitera ni na hano ifasha ibumenyi bwawe andi arakubwira soma korani ariko nasare abantu basara ibintu batazi abantu basara ibintu wakumva ibintu avuga wabishakira tafusiri yabyo wowe ugahita uca urubanza ukavuga uteye isora ntabwo nyagasani yayakira ariko umuntu afite umwanya wo kujya kwiga icyongereza afite umwanya wo kujya kwiga igifaransa afite umwanya wo kujya kwiga mekanike afite umwanya wo kujya kwiga imashini afite umwanya wo afite ibindi byinshi arimo kwiga ariko mubwira uti icara hasi ukwezi kumwe wigiso ukwezi wamubwiye uyu munsi n'uburaso ukareba ko akwemerera abayisilamu ubu turagana ari kuki turimo kwishyira mu bibazo ari twebwe turimo kubyitega kujya ubura umwanya wo kwiga isora ukabura umwanya wo kwiga uko batawaza ukabura umwanya wo kwiga uko basoma iduwa, ukabura umwanya wo kwiga ibigufitiye akamaro bikorohereza ubuzima ahubwo ukajya muri bya bindi bikuvuna bizanatwara umwanya munini kandi n'ubundi iyi si ntibizayiguha waka imisoro utunganya iswara yawe inasora atatani hantu fashayi buri munsi kare kuko iswara irinda ibibi ikarinda ibyaha ikarinda ibicumuro imana nti warazikiruraha akabaro ariko noneho gukora zikiri byo ni agahebuzo nubwo tukugira inama yo gusari tukakugira inama yo gusoma ku ruhande ariko gukora zikiri byo ni ibindi bintu aya ni amagambo y'abasobanuro batahara warazikiruraha akabaro ariko gukora zikiri byo ni agahebuzo nibyo ni akarusho ibyo nibyo birarenze ibyo nibyo biruta ibindi byose mu bikorwa yategetse abantu wa ruraho yaramu atasomaho kandi anasubahane watahara azibye umugora ruva nuwisilamu aya magambo atatu ibi bintu bitatu ibi bikorwa bitatu ni ibikorwa bimufashanye nawe kwirinda no kwiyokora umuriro ubajyana no gusoma kuba ahantu ukabishakira umwuka nugusari ugasari iswara z'itegeko uyu musora inasora atakanate ararimu umunini akitabana umawukuta ukanamenya ko ugomba kuzisarira igihe ntabwo ari ukurangiza umuhango gusa nguke ingenzi ni uko nazisaye inzenze ni uko guhera mu gitondo kugeza aya masaha ye kugeza nijoro nta nsora nishyuzwa ngeze zose mba nazisaye ntabwo ari ugusara uko byumva n'igihe ubiboneye inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta iswala zashiriweho igihe cyaje ese urasari neza nkuko mutume saluka mara yitumune usalle wizi swala neza uyisari nkuko mutume yikoze none se niye bari ko uyisari niburu uyisarira kugihe ni uyisarira kugihe se ushiraho na sunazayo icyo nicyo kitwa ikamatsa nugo ikaramu ni uguhagarika iswara yawe nyine igahagarara neza yujuje ibyangombwa byose inama yambaye ni ugusa makuru inama ya kabiri ni ugusari imana isoje inama ya gatatu zose zaje muri a imwe bikubwira ngo ariko gukora vike gukora vike byo ni ibindi bintu byo birahebuje byo ntagahebuzo n'ibyo biruta ibindi byose burwaye gukora vike gusinjiza adasuba hano batahana mu gitondo na nimugoroba aho wicaye ahuriye aho ugenda kwibuka Allah cyane no kumusingiza kumuha ibisingizo bye ibyo birahebuje gusa umwanya wawe tuhabona kandi nicyo ikintu cya mbere cyoroshye koze iki ntabwo gikubaza ntabwo gusaba ngo ubanze ujye gutabaza ntabwo gusaba ngo ubanze ujye ku musari ntabwo gusaba ngo ubanze uhagarike ibyo wari urimo wicare hamwe buri kantu ako ariko kose waba urimo gukora nk'akazi

twikubita agashyira vana gusina muri wese ibyo arimo yongera ahindukire yongera akanguke yongera amenye ahava amenya ahari amenya harimo kujya hanyuma bimufashe gufata icyemezo cya nyacyo kidasuzuguritse kitazatuma yifuza ko yakongerwa igihe warayo ahera mbaho nafusan iraca ajaruha kandi Allah aragerenye ko iyo nafusi igeze igihe cyayo nta ntakibisubiza nyine بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم القرآن العظيم ونفعنا بآياته والذكر الحكيم. أقول قول هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو التواب غفار. استغفروه. فمن استغفر كانه لا تنبع